Gira. Ah, Samu, narimuzanye nko kumwe mu bintu bya kwana director. Mubwire yinjire azice. Animatrice, uretse kugenda. Urimo kwibuka ko igihe cyo gutanga amafaranga kigeze tuyakeneye vuba bwangu bishoboka. Animatrice ati mu by'ukuri bwana director nagerageje guhamagara buri munyeshuri wize kuri iki kigo waharangirije mwibutsa ko ari umwanya wo gutanga inkunga kugira ngo ikigo kitarinda cyagwa ariko mu by'ukuri ntabwo babashije kuba abantu bishyira mu bikorwa habe n'urusente rumwe nari nabona bazanye mu nkunga yabo nk'abanyeshuri bahigiye okay. Genda ubikore vuba bishoboka ubabwire ko ongera uba ubibutse ko bagomba gukora iyo bwakabaye bwose kugira ngo turebe ko iki kigo kitasigaye inyuma mu majyambere tube twakora iyo bwakabaye byose okay. Nta kibazo ndabikora bwana director okay. Sam wowe ko bimeze bite ko numva ngo ishimi cyangwa ibijyanye n'ubutabire ko numva ngo utari kubikora neza mu ishuri urabura iki kugira ngo ubashe kubyumva Samu yahise asubiza director ati nyamara bwana director ntabwo ibijyanye n'ubutabire ntabwo ari ibintu nkunda ahubwo nkunda kugira ngo menye icyongereza neza kuko nabaje n'umwarimu w'icyongereza ni isomo nsinda cyane naho ibijyanye n'ubutabire ntabwo nzaba umunyabutabire kuko simbikunda ibyo nkunda ni ukuzaba umuntu wandika ibitabo kugira ngo byamamare no ku isi yose ariho nzatangira kugaragaza ibitekerezo byanjye director yambwiye ati rero Sam ikintu ugomba kumenya ni iki kimwe ntabwo ukwiye kwishyiramo ngo isomo ry'ibijyanye n'ubutabire ngo ntabwo urimenye chemistry ntabwo ushaka kuba ushaka kuyimenya ngo urashaka kumenya English kugira ngo uzabe umwanditsi mwiza none rero ikintu nakubwira nudatsinda amasomo yose umenye ko nta munyeshuri uzigera yimuka ngo ave ku ntebe yariho yimukira mu rindi shuri hari isomo na rimwe yigeze atsindwa ibyo ni ibintu uba ugomba kumenya yaramaze gukura inzira ku murima Sam amubwira yuko amasomo yose agomba kuyatsinda naho ibyo kwishyiramo ngo azaba umwanditsi ntagomba ko atagomba kwiga ibijyanye n'ubutabire ngo naramuka bitsinzwe atagomba kuzimuka ngo ave mu ishuri ryarimo Sam yakomeje gutakamba nuko gutakamba kose ati nyamara ndashaka kuzaba umwanditsi mwiza ariko mushatse mwareka nkakomeza kwiga neza icyongereza byo kuko ari byo numva mu gihe Sam na director bari bakiri muri ayo ngayo nuko animatrice Maria abaraje arasubira arakomanga ati mumbabarire kuba mbarogoye bwana director hano hanze hari umutegarugori ubategereje wari ubakeneye director abwira Sam ati Sam sohoka ujye kuntegeza ku ntebe hari hanze y'ibiro byanjye ndagukeneye umenye ko tutarangishanyije turacyaganira reka umutegarugori abanze yinjire tuvugane Sam arasohoka animatrice agiye kumukurikira nuko director aramubwira ati animatrice Maria garuka ese uribuka yuko tugomba kuba twabona $25,000 by'amadolari kuko bitabaye bityo ugomba kumenya yuko njyewe nawe tugomba guhita dutakaza akazi ayo mafaranga turamutse tutayabonye ati bwana director ndagerageza kongera kwibutsa buri munyeshuri wese wigiye aha ngaha uwo mfitiye contact wese aho yaba akorera hose muri iki gihugu no ku isi yose mbibutse ko ari umwanya wo gutera inkunga ikigo bigiyeho okay. Noneho ngenda uhamagara umutegarugori yinjire Trice Maria yinjiye ari kumwe n'uwo mutegarugori nuko yambwiye ati nguyu nzanye nawe bwana director mubwire yinjire maze kwinjira umutegarugori aricara aramubwira ati ngaho Maria isohokere noneho tuvugane uyu mutegarugori tumaze kuvugana amaze gusohoka
ati none nagufasha iki wowe waje ahangaha? Umutegarugori aramubwira ati bwana diregiteri, njyewe nahoze niga muri iki kigo, naje nzanye inkunga none yo nagira ngo muyakire. Diregiteri ati yizane. Umutegarugori yakuyemo sheke ihwanye neza neza n'amadolari 25,000 amwe yari akenewe n'ikigo. Diregiteri arabyitegereza ati aya ni amafaranga neza neza amafaranga mbumbe twari dukeneye. None ibi mbega agatangaza. Diregiteri asomye amazina hejuru asanga handitseho Jessica Miller. Jessica Miller noneho ati none se Jessica Miller ni wowe? Umutegarugori ati yego, nitwa Jessica Miller. Ubu ngubu hashize umwaka ndangirije kuri iki kigo cy'ishuri, aha ngaha mubereye abayobozi. Undibuka ubushize warampamagaje umbwira yuko ntari kwiga neza imibare kandi nkeneye kuba nari ngomba kuzaba umwanditsi mwiza, ariko wanyumvishije yuko hagize ikintu kimwe ntsindwa kitagomba gutuma nzimuka. Unyumvisha ko ni hano mu buzima byose mba ngomba kubimenya kugira ngo mbashe kugira icyo ngeraho. None rero bwana diregiteri, nibyo ngibyo, ariko nize indimi neza nk'uko nazikundaga, mba umwanditsi mwiza. Igitabo cyanjye cyabaye icya mbere mu bihugu bidukikije no muri iki gihugu, cyabaye icya mbere kinasomwa na benshi cyane. Diregiteri ariyunamira yumva ageze agahinda arababara ati Jessica Miller, mukumbabarira cyane, ayo ni amakosa n'imyumvire nagize ku giti cyanjye. Numvaga ko ari ko kuri 100%, ariko ndumva atari ko kuri. None ufite akanya gato nibura nkwereke umuntu numuhura? Yego. Animateri yahise ahamagara kuri telefone, ahamagara animatrice ati garura Sam. Yahise agana aho Sam ari, aho yari ategereje ko diregiteri amara kuvugana n'uwo mutegarugori wari winjiye. Nuko Sam ahita yinjira. Ati Sam, umbabarire cyane, nasanze ko ibyifuzo byawe bitajyana n'ibyanjye, kandi mu by'ukuri uko utekereza bishobora kuzakugirira akamaro atari ko ntekereza mu buryo buri bwo 100%. None uyu yitwa Jessica Miller, ni umwanditsi w'ibitabo. Sam ariyamira ati wow. Ati Jessica Miller, njya nkunda gusoma ibitabo yanditse, ni n'umuhanga cyane bwana diregiteri. Diregiteri ati rero ndakeka Jessica Miller ashobora kuzagira gute kuzagufasha kumenya ibijyanye n'imyandikire y'ibitabo uko kwari ko kose, kugira ngo nawe bizagere uzasoze inzozi zawe uzishyireho noneho mu bikorwa. Hashize amezi ahinduka imyaka, noneho buri wese hari ukubwira ati ntacyo uzageraho, ibi ngibi ukora ntibizagerwaho, ntibizaba bizima, ntacyo bizakumarira. Nshuti yanjye, abo bagucaga intege bose bashobora kukugarukira ubu ngubu, akaribo bakwiyambaza bati tubwire uko wabigenje kugira ngo bigende gutya, banyuze mu ziye nzira, nyamara bakirengagiza ko barimo bamwe baguciye intege. Ugomba kujya ukorana imbaraga icyo ari cyo cyose cyo ufitiye passion, cyangwa ikintu wumva ufitiye ubushake bukuvuye mu mutima, ugomba kugikorana umwete, ugashyiraho umwete ukomeye cyane. Nta n'umwe kuri iyi si wemerewe kuguca intege. Jya umenya yuko igihe icyo ari cyo cyose ushobora kuzagera ku byiza mu gihe ukora ibintu ubikunze. Iki njya mpora mbabwira ngo igishoro cya mbere ni ubuzima. Iyo ukiri muzima nta kidashoboka, ntacyo utashobora kuba wageraho. Ndabakunda cyane, ni umwana akoze subscribe. Ndabashimira cyane na benshi muri mwe mukomeza gusharinga video zanjye kuri WhatsApp, na feedback zanyu ndimo ndazibona, bamwe na bamwe mugenda mwanyandikira. Ndabakunda cyane, mukomeze dufatanye, mukomeze kujya mumpa n'ibitekerezo ku kintu tuba twaganiriyeho. Murakoze, ciao.